Ntukajya unyita mukade, ntukajya unambeshya ngo urasenga. Nta kintu usenga, reka niba usenga dayimoni. Yego ko Mana yo mu ijuru. Reka nkubaze. Inikira. Nimba usenga Imana yo mu ijuru, umuntu usenga Imana yo mu ijuru yambara gutya? Se nambaye? Nawe ureba uko wambaye. Akomoka naho rero. Ubu se umuntu usenga yambara atya? Se ntabwo nambaye? Ubu urambaye umuntu w'umukirisitu reba nawe ni kuri kayida. Nambaye pe. Yego, urambaye koko. Ahubwo iyo ukuriramo rimwe. Acecetse. Ntiteze ncecekere ishyitsi aramaze. Ubundi se yaje hano ati? I believe I can fly. I believe I can fly. Nawe wabonye umushyitsi, ntugasekwe, ahubwo nawe ni nkawe. Uyu ni pasiteri, ni ukuri. Umva. Wimusakuriza. Nimba ari pasiteri, nimba ari we nawe wakubwiye ngo asange wiyambitse gutya, jya ibyo ntabwo mbyemera. Ariko reka nkubwire muka, ni ukuri kamere yawe ya buri munsi, buri munsi, Kamere buri munsi, inde? buri munsi, kuko wagiye umbabarira. Kamere niyambara ubusa, jya ubwo mbona nambaye ubusa, nta n'agasoni. Muka, mbabarira, ndakwinginze. Nkubwiye ngo ngumva. Mbabarira pe. Ntuzongere no kumwivugisha. Jyewe ntabwo ushaka kuvugana n'abadayimoni. Reba ukuntu wambaye byonyine, ntunanyegere. Reka ndambaye kandi ntacyo nishinja. Kambara inzogera, twakubonye urambaye koko. Ndambaye. Wowe undi hano wahageze ute? Ako se waretse kunsakuriza Umva. umushyitsi? Si we mbajije. Ahangaha ndayishyura, wisakuriza umushyitsi ko. Nimba wishyura se ugeze ubigezaho ko wabonye umushyitsi? Bikugezeho se ngo bigende bite? Mbimenye nyine. Uri umuyobozi w'umudugudu se? Ndi mudugudu iwanjye, aya mazu ni ayanjye, nkwiye kumenya uwinjiye muri iyi nzu. Umva, narara ndamwanzuza. Karara uhinga cyangwa urara uboshye. Sibyo. Uko nkubwiye uramwangiza. Ndakwinginze. Njye se ko utari wabimbwiye? Ceceka pe. Inde? Njyewe nceceke? Ceceka. Ahubwo mbwira mvuge cyane, bose baze barebe uwo muntu Wisakuriza w'umukirisitu. Umushyitsi ariko. Ah, umushyitsi niyo babuze, nawe ntukibura abashyitsi. Ubu ngubu kungana uko nguko wakabaye uza ugasanga abantu bicaye, ugatangira ugateza induru. Ntazane biniha, nta mpamvu ntazavuga hejuru y'amazu yanjye, ahubwo ibibi birarutana. Ako se amazu yawe ko nkwishyura, ni ngombwa kugira ngo umenye umuntu wese? Nkamenya inshuti, nkabamenya mbuzwe n'iki? Ubu se aba bose umenya ni inshuti zawe? Yinde? Nta muntu ushobora kwinjira muri iyi miryango yindi ngo mbure kumumenya. Kandi se kuki wabimbwira? None bakwambuza, uranamukingirana nta n'isoni, ubusa bugamije iki? Nta kandi kazi ugira nako kwirirwa umenya abinjiye mu bapangayi bawe? Kwinjirwa na mugiga. Nta Nta kandi kazi. mpamvu. Ubu se wari uzi ko namubonye ahubwo, cyangwa wari uzi ko ndi bwinjire hano? Oya, ntabwo yinjiye muhishe kuko ni pasiteri. Utamuhishe se kuki wakinze? Wakingiranaga iki? Ni boro wari ubonye. None se- Ubundi ka gatenge urakajugunya, ubundi wiyambika. Ca, ni ukuri ndambaye. Kwambara inzogera niko nakubwiye. Urabona ntambaye? Aya pepe kuri tayida. Wabibonye? Aha, wavuze ko ari itafari, ahubwo ni tayi. Mbabarira, ni ukuri wambabariye. Mbwe nawe ngo nkwiyame, nkwiyame. Umuka, wambabariye koko. Aho se ubundi mu kadeni igiki? Ni inzira ijya he? Ni inzira ijya guhaha? Ni inzira ijya he? Igihugu kibaye ubuzima nk'ubw'abandi bantu, baha ubwenge, baha imbaraga, igisigaye ni ukubishyira hamwe tukabikoresha. Oya, nta kibazo, hano hakazi. Ngo yibutse ko umuntu agira turinde ubuzima bwacu n'ubw'abandi, twumvire inama abaganga baduha. Niba ufite bimwe mu bimenyetso bigaragaza uburwayi bwa COVID-19, gana muganga vuba kugira ngo ubuzima bwawe buramirwe kandi baramire n'ubw'abandi. Dushimire n'ubuyobozi bwacu bwafashe ingamba zo kurengera ubuzima, kandi tunashimira. bose bagerageza kubahiriza izi ngamba ngo dufatanye mu kurwanya no guhashya iki cyorezo. Dusabire abaganga bitanga ngo turinde ubuzima bwacu n'ubw'abandi. Twumvire inama abaganga baduha. Niba ufite bimwe mu bimenyetso bigaragaza uburwayi bwa COVID-19. Telefone yanjye igiye he? Si ngaho sinabivuze, ngaho ntibankozeho babinaze. Umva, guhera ku muryango wa mbere, umva, musohoke. Nta bandi baje hano, nta n'abandi bantu baba hano, nta n'uwakinguye igipangu. Mumpe telefone yanjye, niko mvuze, mubyumve mubyiteho. Muranyumva neza? Mvuze ngo mumpe telefone yawe. Ko mureba se nk'abatagira amaso? Ko mureba nk'abikopesha ra? Murampa telefone yanjye muri iki gitondo. Mbabwiye ngo murampa telefone yanjye cyangwa niyo ngiyo ra? Ye, mbabwiye ngo murayimpa, niko mvuze. Yaba nto yaba nini, murayimpa. Yacyari ariko nini, murayimpa, niko mwigira. Umva, ndavuze ngo murampa telefone yanjye, yaba telefone imwe nini yaba intoya, murayimpa da. Kubera ko nari ndaha nyishyira ku idirishya telefone yanjye, ninjira mu nzu, usohotse ndayibura. Murayimpa, niko mvuze, niko mvuze. Muri iki gitondo murayimpa, niko mvuze, niko mvuze da, niko mvuze. Murayimpa, kuko mwese nabahamagaye, harimo n'abo ntanabonye. Murampa telefone yanjye, niko mvuze. Nuko kandi niko mbivuze, niko mbivuze. Murayimpa, ari abicaye ari abahagaze, mumpe telefone yanjye. Njye niko mvuze. Uyu munsi nta wundi muntu watashye muri iki gipangu, ni jye namwe. Hari abandi babamo? Mbone kuvuga munyihorere, wagira ngo ni sinabona nuko mbita. Ubu se muri biki mwangize? Uzi ko mwamfashe fake? Muzi ibyo mvuga ko ari ubusa. Murayima, ariko mwigira burya murayima. Ni jye namwe, murayima uyu munsi, niko mvuze. Mwanyimyoza mutanyimyoza, murayima. Nimutayima muramureba. Amafaranga yanyu sinyafite. Uwayampaye nanjye ndayikatamo, uwo ari we wese ndayikatamo, ariko telefone yanjye ndayibona, ndabona nirenzeho. Muranyumva? Nijye namwe uyu munsi murajya kwiga nayibonye. Yaba ari umusore, yaba ari umugabo, mvuze ngo uyu munsi murampa telefone yanjye, nijye. Akira telefone, baraguhamagaye. Uyikuye he? Akira. Yego. Kanda. Allô? Utavuga? Musore, ese kutumva? Ubusa wiriwe? Asohotse yiyambarishijwe, niko kazi koko, ako niko wahisemo. None se uyu munsi kuva mu gitondo wiriwe, wari uyobewe ko uyu munsi ari wowe uri bwoze wese na duje? None se ubundi urikiragira, urikiragira, ndakubaza, urikiragira ese kukinga? Ntabwo ujya uvuga, urayoza cyangwa ntuyoza? Ibyo nibyo muhora mubeshya abana b'abandi rero, ngo ubu ntubuze ibyo wamubeshya ngo mfite ibi, mfite ibi, byaryokaje. Naho za maringaringa gusa zirirwa zigendera, baba we, zizi gukarabya intoki n'ibirenge. Ubu ukora iki? Kwirirwa uhinduranya abakobwa buri munsi buri munsi, nkuhinduranya amashati, nta n'agasoni. Ese be ugiye he be? Ihute mukobwa. Be uranyiciye. Niba nkwiciye ndamaze. Ushe. Niba nkwiciye jya kundeba. Oya, ihute. Ese ubu ngubu abantu birirwa baca ubu se ibi ni ibiki? Nari nje kukubwira ko wiri ucanye hanze, none ubu iyi saha urimo uratera n'ipasi, utera ipasi nkande, utera ipasi nkande, niko nakubajije. Ndabaza ikitumva cyangwa ndabaza igiti cyangwa ndabaza ubundi? Ese mukadere, mu gitondo sibwo twaguhaye amafaranga yo kugura umuriro? Mwamaze niba mwayamuhaye se n'umuriro wo gupfa ubusa, ni uwo gupfa ubusa ra? Hehehe, ubusa n'ubu uri gutera ipasi n'undi agatera ipasi, ubwo si byo buri munsi buri munsi umuntu yabivamo? Nikira. Noneho na purize nimwe muzigura. Hehe, ikitazanye abakobwa kiratera ipasi, dore ikitari gutera ipasi kimena amazi, ikitamennye amazi ni ukwituma hejuru yawe. Ese ubundi mugira ngo izi nzu zanjye zabaye iki? Zabaye amarogi, zabaye iz'abapagasi, zabaye iki? Njye narumiwe rwose. Ibyo bimaze no kundenga. Umva, va mu nzira, va mu nzira nkwereke. Ese mukecuru ura. Mvuze ngo va mu nzira. Cyore. Cyore, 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 ibyo mbiri. Nkwiyame n'ikindi gihe. Uranyumva neza? Ndakwiyamye nishaka ikureho kuko wakongera. Jyana, ushi. Uzi se ko uzi ko umuriro utagurwa amafaranga cyangwa amazu, uzi ko ari we wayanyubakiye? Urandeba ureba iki se? Urandeba uransanga, urasanga ndi wa wundi, nta nacyo mpindukaho. Wambonye itonde undebe unyitegereze, urasanga ari iki? Mukadu udahinduka. Zunguza, uranzunguriza, umva ntiwankoraho. Uranyumva? Zinga, ndazingazinga n'amashati yawe. Wenda uzinga, wenda jya ahubwo mbishoboye ndi nkawe, nazinga nsohoka. Ko sibyo urabona njye nazabivamo. Mukadere. Mukade we, mukade se mukade. Nta buri munsi buri munsi. Wiriwe. Muraho neza. Siko mubonye neza neza. Nibyo. Nahise ngo niba wumva. Mwese muturasa. Ya murasa cyane. None se wanyumva? Nanjye ni hano hafi aha ngaha tu. Nose kuvayo ukajya mu Mvuye mu isoko. Uvuye mu isoko. Mu isoko byabera hano haruguru. Habaye ibiki? Kandi wabona ufite amafaranga. Ndayafite nyine. Mukecuru byakaze. Nanjye igiceri cy'icumi nsigaranye mu ikofi. None se Yose byagenze gute? bayanyatse. Bayakwaka ngo Bari kuyaka abantu. Nese ngo bigende gute? Aha ni akazi kanjye, nagira ngo ugire inama uburyo ubigenza mukecuru, kugira bataza kuyakwaka amafaranga yawe, urumva? Kandi njye nakwibona nakwikunda bitewe n'ukuntu usa na nyogokuru, njye ugomba kugufasha ntagire ikibazo kibaho. Ngaho mbwira numve. Umva ukuntu ugiye kugenda rero. Amafaranga yawe hano wasanga ufite ari hejuru ya 20,000. Ibihumbi? Amafaranga ari hejuru ya 20,000. Abo ni bande bavuga amafaranga? Ngo bimumbwire nawe wese uca haruguru. Uzi ibya niba Ufite amafaranga? Ufite amafaranga, umukecuru? Arafite ari hejuru ya 20,000. Yesu we, 20,000! Nugera hariya barahita bayatwara yose. Mwese bayanyaka ngo bigende Hariya gute? hariyo umuntu witwa Karanteyini. Karanteyini, amafaranga y'abantu yose niwe bayatwaye. Mwese ubunyajugunye. Gusa twari ntitwari tuyafite. Urabona amakofi atarimo ubusa, mukecuru? Ntacyo kikiri. Nta kintu kirimo. Mwese ubu ndabigenza. Ahubwo ye muhu kambabwire ukuntu mubigenza. Yego rata. Wowe kuko uzi ibintu by'umujyi, ayo mafaranga yamubikire neza bataza kuyamwaka, kuko nari n'umukecuru kandi ni n'umuntu mwiza. Kugira ngo ndayatwara nyira amafasha. Yamuzingire neza rwose, yamubikire. Ufite umushwara aho ngaho? Kure kure n'amafaranga yawe. Yamubikire. Ese je mbwiye ko usa na nyogokuru wawe, njye Uri ndumva n'umuntu mwiza. nkwizeye. Weya kure nkwereka. Njye ndumva nkwizeye. Uri n'umuntu mwiza wowe. Arasa na nyogokuru neza neza. Ni n'umuntu mwiza wese ubibona. Oya, we byifatiwe, ushyiramo amafaranga yawe. Zinga zinga. Oya mukecuru, zankwereka nagaruka. Icyo turi kuzinga nabi, reka kuzingira. Uyu mwana numvise avuga ko usa na nyogokuru. Hariya turanahazi rwose, mukecuru, tuzagusura pe. Iriya yo hirya y'amabati. Mukecuru ni n'umuntu mwiza Nawe rwose tuzagenda tugusura, nzanagusura rwose. Tuzanamusura. Nzanagusura kuko rwose neza neza nawe ubundi ko neza gutya tuzagusura. Oya, tuzaza rwose, mukecuru ni n'umuntu mwiza. Mukecuru nakuzingira kandi wasanga ufite na telefone. Telefone ndayifite. Zaba mukecuru we, uracyateta. Karantine byose leta bijyamo. Mwese na Mfite telefone agasobanuro nawe. nanjye ko hano mubikire, mukecuru. Zana nyikubikire rwose, kuko nayo bahita yizimye neza, uyizimye uyifunge, kuko nayo bahita bayitwara rwose pe, bahita bayitwara. Si utuye hariya hirya, tuzanagusura rero, uri n'umuntu mwiza. Kuri iriya nzu iri guheruka. Wayizimije? Tuzanagusura kandi tuyikubikire rwose, mukecuru, ntugire ikibazo, tuyikuzingire nayo uyitware. Mukecuru, dore ngiyi rwose, akira nayo uyijyane neza. Yego bana banjye. Ugende witonze, nta kibazo, ntacyo bari bugutware. Naho ubundi uwo muhungu yakuzingiye. Nuko nihutaga. Uzasura. Nzaza nukuri, nzaza. Nanjye nzagusura. Wowe Uri n'umuntu mwiza rwose kandi ubasuhuza abo mu rugo. Yego. Sanjore, ni ukuri nari nkukumbuye. Cyumva njye nari nkukumbuye cyane none. Byo ariko se we mama ameze ate? Cyamara nta kibazo, ameze neza, twese turashima Imana. Ahubwo se ko watubeshye kudusura? Ni ukuri cya gihe nari buze kubasura, nahise mbona umushyitsi, kandi uwo mushyitsi yaje atampamagaye. Ubwo rero mbura ukuntu musiga, ndangije mpitamo kubyihorera. Birumvikana. Ahubwo nyuma yaho naje kuza, ariko telefone yawe irananira neza neza, ndahayoberwa mpita nsubirayo. Sha, telefone yanjye rero muri iriya minsi yarapfuye, ubwo nibwo wamburaga. Ubwo nta kundi. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Yego. Ibyo mwese. Wakoze kunsura. Ndangana nubwo nzagaruka. Hano ukuri ntacyo nagushinja, ni ukuri urakoze. Mwihangane rero, ntabwo mbisoje, ariko nzaza nzanakuraza ahubwo. Sha ni ukuri birakwiye. Rero reka ndeke gutinda njye mu rugo. Sha sawa, urakoze. Rero ntabwo ndi buguherekeze, ariko usuhurize abana na mama. Ni ukuri nta kibazo, ndabikora. Sawa. Ni byiza. Yego nawe. Mwiriwe anti. Bize bite se anti? None se amakuru yanyu se meza? Amakuru ni meza. Amakuru ni meza. Sha, ndabona rwose nabana nagufasha no gutora ibishyimbo kabisa. Rwose. None se anti, buriya tujye tuvuga ibintu dusubire ibindi, uriya mwari nyarwanda rwose, buriya yaturutse he buriya? Mwari iki? Uriya mwari nyarwanda. Mwari nyarwanda ni iki? Umwari nyarwanda, ubwo se umwari si uzi icyo ari cyo? Umwari ndaryumva. Hanyuma nyarwanda se, mu Rwanda ntabwo uzi ubwo ari bwo se? Ahubwo bavuga umwari w'u Rwanda se, bavuga iki? Ah, ni uwo mwari w'u Rwanda, uriya mwari w'u Rwanda se. Shaka mbonye arimo arantwika ubu ngubu, ageze aha ngaha n'umutwe ugiye kuvaho. Aragutwika? Eh, yandangije. Twika se yari afite umuriro? Ariko uzi ukuntu umeze? Wowe. Byihorere, ibyo byo byihorere rwose anti, nawe ushaka kunzanira izintu, umva se. Ariko reka nkubwire sha, nibyo mukadajya avuga. Uzi ko ari mwe muzana abakobwa hano muri iki gipangu? Ubonye umuntu rimwe atarantwitse. Kanyumvira ibintu atangiye kuzana, nose mukade wuyobewe ukuntu yatuzengereje muri iki gipangu wowe? Nyine reka bazengereze, igenda abona ahubwo afite Nese ishingiro. Ubushize bwo wabonye telefone yatari yayibuze, wabonye ukuntu yadusohoye adukoresha inama aha ngaha? Oya, reka tureke ibya telefone. Ubushize habonetse umukobwa muri iki gipangu, tuyoberwa ahasohotse. None se yarasohotse iwanjye? None niboneye umushyitsi, uratangiye None se reka ngo nkubaze. yagutwitse. Ariko anti, tujye tuvuga ibisha ntabirenze rwose, kubera ko icya mbere cyo umushyitsi ntabwo wigeze ubona asohoka iwanjye. Uko bagusohoye si wabibonye? Nanjye niko bansohoye. Wigeze ubona asohoka iwanjye se? Ntabwo twamenye iyo aturutse, wabona ari iwawe Njyewe icyo yaraturutse. Nari nje kwiyakira, urumva? Cyo koza cyo anti, njyewe urabizi ko nanakwemera rwose, no mu bantu bose baba muri izi nzu zose, urumva? Ngenda kwemera unyikubitiye namba z'uriya mu baby sha, byaba ari neza rwose, sinkubeshye. Ubonye umuntu rimwe utangiye kwaka nimero. Mwiriwe. Neza. None se wamenya wa mukobwa aho yaba yagiye? Hari abana bagenzi be bavanye hano, bashobora kuba ari baherekeje, ariko ari Nta rufunguzo se aba yagusigiye? Ntabwo yasigiye. Cyabika muhamagare numve ko ari yari. Ubu se ibi ni ibiki? Ntukarwaye iki? Uzi icyo umbaza ni igihe kibimbayeho, ntabwo uri kubireba wowe. Baba we, mbese iyi ni telefone? Urasa nibwo telefone ihomoka. Ni abahungu twahuye barambwira ngo nimbeba. Baba we, bariya ni abatubuzi. Baba we, ni ukuri hano. Sinabona no mbikubwira ahubwo. Ihangane. Ahubwo se ko banyatse n'amafaranga ngo bayangirire neza? Reba niba ana yanjye. Oya, umva. Amafaranga abaye ibipapuro ye. Baba we, ariko mana yanjye, bari abatubuzi nabo bamerewe bameze nabi pe. Hi? Ego ko.